Nibyo tariki icyenda ukwakira uyu mwaka Ruby yafunze Bishop Harerimana Jean Bosco akaba ari umushumba wa Zerafata Holy Church akaba afunganywe n'umugore we Mukansinzi Yumva Jeanne bakaba bafunze bakekwaho icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya ndetse n'icyaha cyo gukangisha gusebanya hakoreshejwe amafoto y'urukozasoni bafungiye kuri sitasiyo ya Ribe ya Kimihurura mu gihe iperereza rikomeje kandi hakorwa na dosiye yabo kugira ngo ishyikirize ubushinjacyaha. Dr. ibyo byaha bakekwaho baba barabikoze bate? Ribe iracyakora iperereza ngo bamenye amafoto yabo. Ibi bintu nyamuneka ibi bintu ituro n'amafoto y'ubwambarabusa kandi noneho afitwe n'umugore wa Bishop. Reba ahubwo reka nkubwire reka twe kujya no mu bindi byo hirya ariya mafaranga yatanzwe miliyoni icumi afitanye isano n'amafoto ahubwo dukwiriye kwibaza ibyo gusengerwa tubaye tubishyire ku ruhande. Ahubwo amafoto ashobora kubera iki umwe yaregeye amafaranga n'amafoto? Oya, yaregeye amafaranga yariganijwe. Undi nawe yumvise uragiye kurega aravuga ati ndashyira hanze amafoto yawe y'ubwambarabusa. None se uwo mugore watanze amafoto yatanze amafoto y'ubwambarabusa? Reka twibaze. Nge ntago birashoboka yuko mvaga icyo ntazi. Watugiye gusesengura nyine ngo nzi niba ari umugore cyangwa niba ari umugabo. Uya ni umugore. Amakuru dufite dukura ku mihanda hirya nuko ari umugore. Yego. Nuko ari umugore. Ahubwo twibaze. Ese birashoboka ko Bishop ajya kumusengera? Yamusengeye yambaye ubusa? Yamubwiye ngo ohereza amafoto yawe. Nyakure de reference yambaye ubusa. Ibi bintu neza pasti iyo de reference ibaho. None se ubwo tubifata gute tubyitiriye zina? None se agafatwa kandi baze bakaba ari barya amafaranga nyine ushobora gusanga umugore ubwo ari amafaranga ari kwitwa ngo ni ugusengerwa ahubwo yarabonetse kubera iterabwoba. Barabwiye uwo mugore ati ayo mafoto niba we uwo muntu niba rugo rwo ashobora kuba ari umuntu wiyubashye nawe ari umuntu utinya ko ayo mafoto nawe byumva ko umuntu ashobora kwikura miliyoni icumi. Umuntu wakwikura miliyoni icumi ntabwo ari umuntu uciriritse. Ashobora kuba ari nk'uwo muntu nk'izo miliyoni icumi yarazitanze. Ese amakuru ari hanze izo miliyoni yazitanze kugira ngo asengerwe ku kibazo cy'iki? Ntarege yaba ari umubatizo yabihaye ariko ashobora kuba yarayatanze kugira ngo amafoto asibanganywe. Hanyuma bigasoza bite? Bigasoza byari bigiye kujya ahagaragara bite kandi ntibose amafaranga yari yarayatanze ikindi cyo pasti niba ari Sekaganda wakinye niba ari Kanyombya bavuga ngo ibanga kugira ngo ndimire Nyagahene na Kanyombya noneho akajya agera akavuga ngo rigiye kunshikura nyongera andi ni Kanyombya ariko byagasega Nyagahene ati ibanga rirenda kunshika rero kugira ngo itanga ritancika uranyongera andi akaba ashobora kuba yaratanze miliyoni icumi ibanga Bishop na madamu aho kurimira rikaba ryendaga kubacika bakomezaga bamutoteza akavuga n'ubundi ntacyo nera abantu bagiye kuzankenesha reka mbishyire ku karubanda. None uko uyu nguyu ari Bishop miliyoni icumi ndavuga ko bagombaga kunsengera nka cyane nkaba ntarakize kandi bakaba bafite n'amafoto yanjye nambaye ubusa bari gukwirakwiza. Kose ngo ntabwo yaba agiye ntabwo yaba ahagaze mu kinyomubwo cyo kubeshya icyo bari bagiye kubera kandi atari ko. Nshuti bakunzi ba Deo Wacu TV nk'uko bisanzwe twongeye kubasohoza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo tubifuriza amahoro y'Imana aho mwamuherereye hirya no hino. Turabashuhuje mwebwe Abanyarwanda muri hano mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa muri mu mahanga bitewe n'impamvu mwisanzeyo. Turabashuhuje kandi dushuhuje abavuga Ikinyarwanda bakomoka mu bihugu duturanye, abavuga Ikinyarwanda bakomoka muri Congo,
araba ari muri Congo aye nabari hanze yayo avuga ikinyarwanda cyangwa avuga ikinyarwanda ngo ndavuga nk'abarundi bari mu gihugu cy'u Burundi cyangwa bari hanze yacyo ndavuga abavuga ikinyarwanda cyangwa igisa nkacyo ngo ndavuga abatanzania harimo abaha abashubi n'abahangaza nkongera nkavuga abagande bavuga ikinyarwanda ubwo ku bw'abanyarwanda ndetse nabagande baba fumbira narindi bagiwe nabo turabashuje aho babaheze hose hose kandi twongeye gusuhuza abametisi bumva ikinyarwanda bose abametisi b'abanyarwanda abantu bakomoka bafite ababyeyi b'abanyarwanda badahuje ababyeyi ariko umubyeyi umwe mu babyeyi be ari umunyarwanda akaba yaragize umuhate wo kwiga ururimi rw'umwe mu babyeyi be ari rwo rw'ikinyarwanda akaba dukurikirana karukanya nawe turagushuhuje imana ibahereza umugisha abanyamahanga mwese mwizi ikinyarwanda mukakimenya tubateye yambu muraho mu mamakuru muhahe muronke hano kuri Dewacu TV tubifurije amahoro mwije komaka kuwiteka njyewe muri kumva ni Dia Eugene kuri kamera dufashijwe na Nzeyimana Christian ubutumirwa wacu yabibwira murabibona ko atari umwana utabasha kwivuga pasteur ibwire abakunzi ba Dia Wacu TV amazina ni Sabit Fred ndabakunda mu izina rya Yesu mwese ndabashuhuje abadukunda abakunda ibiganiro byacu tubakezaho umunsi ku munsi ndetse namwe nyine mwumva bitabafasha ariko mukakomeza mukabikurikirana Imana ibaho umugisha a pastor zikwivuga eh uzikwivuga sinivuze nuko bivuga se mu Kinyarwanda nibwiye abana amazina Narimubwiye ngo wivuge oh aya reka nibwire abantu yeah byari uko nguko hanyuma shuhuje abantu bose bari mu ntara enye z'iki gihugu cy'u Rwanda yego ndetse n'umujyi wa Kigali nabandi bari mu ntara ya gatandatu y'abadiaspora yego mushuti bacu kandi kintu twababwiye ubushize nagize kubabwira ndabwira ngo umuntu wese wakanze kuri subscribe no mu diaspora wacu niwe mu diaspora w'icyubahiro kuri Dia Wacu TV umuteramunga ubizi neza ngo wakanze kuri subscribe uru mu diaspora wacu uru muteramunga wa Dia Wacu TV ibisigaye nawe ubukeneye kuba mu diaspora kanda hariya gusa ukazogera kanda subscribe eh ibintu byikore udukurikirane neza bitagiye kuvunika yego murakoze cyane a pasteur urakoze cyane turamushimiye kuba ubashye kugera ahangaha muri iyi minsi tumaze iminsi turi gukora ku nkuru none iyo mfite uyu munsi nayo nakasa mutwe irondo ibisambo ibiki ibintu byatangiye kwivanga cyangwa kwivanga buriya rero bayi baturetsemo irondo rimo kwivangura n'abajura yego birimo kugenda bicanye amazi minsi waraba umuvugizi wa pastor ese mwana uravuga iki oya ndacyakomeje uracyakomeje yego uracyakomeje kuvugira pastor ndacyavugira aba pastor bazimo banza wumve ibi bintu yego banza wumve ibi bintu umbwire yuko utagiye kwegura mu kazi wihaye ko kuvugira aba pastor tega amatwi wumve ni inkuru dukesha Primo Media Rwanda aho umunyamakuru Kayini Jabo yaganiraga n'umuvugizi mukuru wa RIB mu Rwanda. Hari amakuru dufite avuga ko RIB ku itariki ya 9 z'uko kwa 10 yafunze Bishop Harerimana Jean Bosco umushumba wa Zerafati Holy Church n'umugore we witwa Mukansengi Yumva Jeanne. Dr. Aya makuru mwaduhamiriza ko ariyo cyangwa nibyo tariki cyari kwakira uyu mwaka RIB yafunze Bishop Harerimana Jean Bosco akaba ari umushumba wa Zerafati Holy Church akaba afunganywe n'umugore we Mukansengi Yumva Jeanne bakaba bafunze bakekwaho icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya ndetse n'icyaha cyo gukangisha gusebanya hakoreshejwe amafoto y'urukozasoni bafungiye kuri sitasiyo ya RIB ya Kimihurura mu gihe iperereza rikomeje kandi hakorwa na dosiye yabo kugira ngo ishyikirize ubushinjacyaha Dr. ibyo byaha bakekwaho baba barabikoze bate umwe mu bantu basengeraga muri Zerafati Holy Church yatanze ikirego arega Bishop Harerimana Jean Bosco ko yamusabye miliyoni 10 amwizeza kumusengera ngo azakire indwara
yaramaranye igihe kirekire. Akaba yaramwijeje ko azamusengera iyo ndwara igakira. Naho ibijyanye n'ukangisha gusebanya hakoreshejwe amafoto y'urukoza soni, biracyakorwaho iperereza kugira ngo hamenyekane uburyo icyo cyaha cyakozwemo. Gusa iby'ibanze iperereza rimaze kugaragaza n'uko Bishop Harerimana Jean Bosco akekwaho kuba yarakoze icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya, naho Mukansengiyumva Jean akaba umufatanyacyaha kuri icyo cyaha. Hanyuma rero Mukansengiyumva Jean nawe akaba akekwaho icyaha cyo gukangisha gusebanya hakoreshejwe amafoto y'urukoza soni. Bishop Harerimana Jean Bosco akaba umufatanyacyaha kuri icyo cyaha. Nk'uko rero nabivuze hejuru, ibijyanye no gukangisha gusebanya hakoreshejwe amafoto y'urukoza soni biracyakorwaho iperereza kugira ngo hamenyekane uburyo icyo cyaha cyakozwemo n'aho ayo mafoto yavuye. Yego, ibihano kuri ibyo byaha biteganya iki Dr? Ibihano ni uko ibyaha bakurikiranyweho nk'iki cya mbere cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya, ku cyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi aramutse abihamijwe n'urukiko yahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka ibiri ariko kitarenze imyaka itatu ndetse akiyongeraho n'ihazabu iri hagati ya miliyoni eshatu na miliyoni eshanu nk'uko biteganywa n'ingingo y'ijana na mirongo irindwi na kane y'itegeko ryibanyije n'ibihano muri rusange. Naho icyaha cyo gukangisha gusebanya aramutse abihamijwe n'urukiko yahanishwa igifungo kitari munsi y'umwaka umwe ariko kitarenze imyaka itatu n'ihazabu y'amafaranga ari hagati y'ibihumbi ijana n'ibihumbi magana atatu. Hanyuma uwatwumva aka kanya ashingiye kuri izi kese zombi tuvuganyeho, ubu ntiyavuga ko aba bitwa abakozi b'Imana basigaye ntaho batandukaniye n'abantu basanzwe, kuko nabo basigaye bafatirwa mu byaha biremereye nk'ibi? Oya, si uko bikwiye kumvikana, kuko hano icyaha ni gatozi. Ntibikwiye kwitirirwa umurimo bakora, cyangwa se ntibikwiriye kwitirirwa n'abandi bakora umurimo umwe nka we. Icyakora wenda bishobora gutera icyasha uwo murimo, ariko ntibikwiriye kwitirirwa ndetse itorero babarizwamo. Ikigomba kumvikana hano icyaha ni gatozi, umuntu akibazwaho akagikurikiranwaho ku giti cye, ntibigire undi byakwitirirwa cyangwa se ntibigire umurimo runaka byitirirwa cyangwa se itorero abantu babarizwamo ngo babe ribe ryakwitirirwa ibyaha nk'ibyo ngibyo. Nubwo hari ubutumwa wari wagarutseho mbere kuri kesi ya padiri, ariko muri rusange muri byo yararirimbye aravuga ngo icyama ku maso yanjye hakaba isoko y'amarira, nkaririra umurimo w'Imana nkaririra abarimbuka. Baba umuririmbye abapasiteri twasenganaga bamaze gusubira inyuma, bamaze gukumbura iby'isi, icyama ku maso yanjye yo ya wajya kumbwira ko utari umuririmbyi, ariko ndikumva ugasohoririmbo nawe. Hari igihe wumva ibintu bikagutera kuririmba, burya umuntu aririmba kubera impamvu ebyiri. Hari umuririmbyi waririmbye ngo guhanga ntabwo ari uguhaga, guhanga ahubwo ni agahinda natewe na. Aha, ngaho rero nawe rero nawe guhanga ahubwo ni agahinda. Narivuze ngo umuntu arimba kubera impamvu ebyiri, iya mbere ashobora kuririmba anezerewe, iya kabiri ashobora kuririmba ababaye. Yego, ubu rero ndirimo ndirimbye mbabaye, ibirimo kutubaho uri kuba ku bashumba. Ubushize hari igihe kize kubaho umuntu yagiye akaba muri hoteli, yego yaga kuyishyura, yaga kushobora kumushyitije mu nzego za RIB yemera kwishyura. Yego, nyuma yaho undi agurisha urusengero arugurisha abakristo batabizi yego. Hari abandi barigiye bari mu bindi bitandukanye, hari abandi biyaturaho gusambana no gusambanya, hari abandi bafunze bagiye ku kindi. Abantu rero bajya bamanuka abantu. Dr. umuvugizi wa RIB avuze ijambo ryiza, aravuga ngo icyaha ni gatozi, ntabwo gikwiriye kwitirwa abantu bose. Mwa bantu mwitonda mukajya muri makomenti,
ngabashumba twari abamenye ngabapasiteri mwebwe ngo murabajura icyaha ni gatozi uzanyita umujura kuko bashyize hariye ariko mugihe batarashyira hariye aha ni nabyo twavuza ro kuri dewacu TV twaravuze ngo ntago tuje kurengera ibyaha abakozi imana bakora oya uzakora icyaha ariko n'uyu nguna we aracyakekwa oya paste hari umuntu nagakekwa ica cyekwaho ni kimwe kigikorerwa iperereza oya umuntu wese uri muri libo umuntu wese uri nyine aracyakurikirana icyaha cyakabagikekwa icyaha cyakabiri icyambere umve nusha kwisubiza libo yakase yavuze ngo ico bagikorera iperereza nikwirakwizwa ni ayo mafoto y'urukoza soni bavuga niya gikorerwa iperereza nabikurikiranye ibindi byo ibya byose biracya paste tubwiza hejo kuri uriya muntu wagiye kurega bishop Harerimana Jean Bosco yavuze ko uribu avuze ko uriya muntu yararwaye agiye ngo bamusengere agiye ngo bamusengere mhm bamuca amafaranga miliyoni 10 yarazitanze cyane yazitanze kanda ko abikurikiranwaho niba yarazitanze se utanze ruswa n'uyakirie ntibahanwa kimwe nge hari ikintu kimwe numva cyangwa nituro yatanze ikintu kimwe numva ndambiwe ikintu cyo kuvuga ngo umuntu agiye ababaye atanze amafaranga n'umutego ashobora kuba bishop yarabwiye kaza musengera none aba pasteli n'aba bishop mutongera gusengera abantu kuko barimo kubatega imitego ahubwo ikibazo afite Harerimana ari mwaka barandikiranye arahubwira ati mpereza amafaranga yawe miliyoni 10 ngusengere niwakira nudakira nzaba narakwibye none ndamubwira ati rero bishop twumvikanye ko ugomba kusengera nkakwishyura miliyoni 10 ariko ubundi hari none waransengeye nanze gukira ngaruza ibyanjye ariko ubundi ashaka kujya ngusobanura ahantu hamwe umuntu yihesha gute ikintu cyundi nyine uramushuka aragenda akagihara akagifa oya no buteka mutkura mushuka akayikiguha akusa umuntu ashuka umuntu bangana yego birashoboka pastor reka ngo urugero ntabwo njye mvaba bari babagara kuri telefone akaguha amahugurana amafaranga yabeye kuri telefone yawe ngaho yanyoherereza iyo yohereje se cyangwa yabakoze iki abakoze kwihesha icyundi ubu nuko ye uwo ngo nubuteka mutubwe ikinyoma ariko jewe ndakubwiye ngo none se niba pastor wowe pastor urambwiye ngo jewe ndakubwiye ngo ndagusengera ukire zanituru ndagusengera ukire ariko kugira ngo gasuko baryaka aho pastor umva aho bereka ngubwiye abantu reka tubabwire ikintu bajye baryaka umva pastor umva dukije dukotinze icyo umuvugizi wa libo yavuze uyu muntu yararwaye aza kwazirafata kugira gute nako aza kwa Harerimana kwa bishop Harerimana kugira gute ngo amusengere bishop Harerimana aramubwiye amuca miliyoni zingahe yarazimuce cyangwa amubwiye ngo natanga ituro natanga miliyoni 10 kuko arayafite ituro se rigira umubare kuko arayafite mutukunze kuko arayafite yarabwiye ati natanga miliyoni 10 ngusengere aramusengera araswa hanyuma amusengeye ntakire hanyuma ituro n'amafoto y'ubwambara busa bihura bite ribira cyakore preza ngo abinyuze ibi bintu aramufotoye ibi bintu nyamuneka ibi bintu ituro n'amafoto y'ubwambara busa kandi noneho afitwe n'umugore wa bishop ahubwo bashobora kuriya muntu nubwo batavuze uwariwe niba ari umugabo ashobora kuba ya ni umugore ni umugore yego si umugabo ni umugore gucara cyara twamenye nuko ashobora kuba ari umugore ubwo ashobora kuri ya mugore afite ukuntu yapangaga na bishop banahora n'ahantu bakinyese buraho gake gakeya umugore akabafata akaryona akafata amafoto aya ibyo ntabwo ndi bubyemere hanyuma se hanyuma bikaza na miliyoni 10 bigahura n'amafoto umugore afite bigahura no gusengerwa rwaye bigahura no kujya ahantu none pastor kujya ahantu bahavuze mu busesenguzi bwawe ari amafoto y'ubwambure busa yavuye he arambwira mu busesenguzi mu buryo bwo yaravuye
banya kubaho bagenza cyaha nimujya gukurikira nibyaha by'abantu bakoze nimukabogamire ku ikosa ryagaragaye gusa mujye munakurikirana ni cyateye ikosa kuba ntabwo ushubije paste ndaje nyine ndaje ni ari amafoto y'ubwambura busa na miliyoni 10 naga amafoto y'ubwambura busa yari yakonfamingwa yuko koko hari arahari baracyabikorera iperereza uko ribu yavuze iperereza ari gukorwa ni uburyo yabonetse ari ukwabarahari nkurikije kumuvugo ya ribu amafoto kwabagize gute arahari ubwo aracyakorwa iperereza y'uburyo ayo mafoto yagize gute yafashwe none se uwo mugore watanze amafoto yatanze amafoto y'ubwambara busa reka twibaze nge ntago birashoboka yuko umva gicyo ntazi wowe nyumva nyine watugiye gusesengura nyine ntago nzi niba ari umugore cyangwa niba ari umugabo uya ni umugore amakuru dufite dukura ku mihanda y'ibyo nuko ari umugore yego nuko ari umugore ahubwo twibaze ese birashoboka ko ama bishop ajya kumusengera yamusengera mba busa yamubwiye ngo ohereza amafoto yawe nyakure de reference yamba busa ibi bintu n'est pas ça ya de reference baho none se ubwo tubifata gute tubyitiriye zina tubatize gute uri pasteur bibatize nawe batiza miliyoni 10 uzihuze n'uburwayi uzihuze n'amafoto y'ubwambara busa kandi byose biri ku muntu umwe ntabwo kuri famiye oya abanza wumve biri ku muntu umwe no kuri famiye yego umugore n'umugabo biva ku muntu umwe bijya mu kuri famiye y'umugore n'umugabo bihuze nawe batiza ibintu bitatu kandi binganya uburemere umubwiye se ngo ni deliverance ahubwo iyo deliverance mujya muyikora kuko ikibazo cyangwa wenda reka rero reka mvuge gute paste paste ashobora kuba uwo mugore yarafite uburwayi ku myanya y'ibanga noneho akayifotora kwereza bishop ati dore uko nabaye ibivugwa rero ku mihanda noneho bishop ayo mafoto umugore wa umugore akayabona ashaka kutayabona bishop kuko yari mama bishop urumva kandi kibazo y'ibituro ryaratanzwe ntabwo ari ituro wiryita ituro niba amafaranga baci umuntu yaratanzwe tubwirwe n'iki kuba yamuciye nuko yagiye kurega hari uregera ituro se yatanze uziko ariko uzika uyu munsi reka maze nkubwire kubera yuko ibintu bisigaye baramenye yuko inzego zari ibyo bintu zibirwanya uziko umuntu hari umupasiteri umwe urumva umuntu yaramuhamagaye amubwira ngo namusengere afite imyaka ngo 37 yego w'umukobwa aravuga ati ndashaka gushaka afite akazi keza bishop umushumba aramubwira ati ngwino mu minsi nagiriye kera niyavuba ahangaha aramubwira ati ngwino umukobwa arangije araza aramusengera amaze kumusengera umushumba aramubwira ati tanga ituro tanga iki ituro ubwo arari musabye tanga ituro ni umutima ugize gute aramubwira tanga ituro noneho banza wumve ntiyamuciye amafaranga yari kumubwira ngo ugende utange ituro ariko cyaje arangije undi aramubwira ati natanga ituro ringana iki undi aramubwira ngo tanga ituro rijyanye n'uburemere bw'ikibazo ugize gute ufite umukobwa aragiye yari afite akazi keza ateruye amverope y'ibihumbi 500 biza muri amverope arabizanye ariko kuko umupasiteri yakandagiye ku kantu kuko iyo badashubijwe bajya kurega umupasiteri amafaranga agira gute arayabika iba yarabitse cyangwa iba yarafite ayandi utabimbaza yego kwezi kwa mbere kwanjye kwa kabiri kwa gatatu kwa kane umugabo yabuze umugabo arabura umugore amuhamagara ati ko wasenye ukambwira ngo imana ibikuyeho bigeze pasiteri ati narasenze nk'umupasiteri
ariko gusubiza nuko iki nuko imana kuki wayikiriye ikiguzi undate hanyuma ituro ituro wasabye yari igikwambwe ngune ibirakorwa ni ituro yego ariko iki wayavuga n'icyo pastor ati hehehe ukobwa ati rero reka njye kukureka uteka mutwa bwanyu twara buhazi umukobwa icyo yakoze umugabo cyo yavuze ati oya ngwino nguhe ibyawe fe ngusubize ibyawe umukobwa ati pastor ati arunguka ngo gira gute ati urayungukira urayungukira pastor ngunguki ako kanya pastor ahamagara inshuti izi nizo umukobwa mu kazi ati munabare ahamagara umukobwa aramwicaza baramwumvisha umukobwa ari hano asaba umupastor iki imbabazi arangije cyatura pastor ryatura arayifata pastor arimo harimo hari umukobwa aramubwira ati oya ndakubabariye reka dusenge twizere ariko umukobwa bya pastor yafashijwe n'iki n'inshuti za wa mukobwa zaziranye nande pastor se yarakomeje arayabika yari ayazangiye kuyamusubiza pastor yashatse kuyamusubiza umukobwa aramubwira ngo arashaka yungukira bitewe n'igihano nyine we yaragiye ku pastor yamagabana ngo mumufashe kugira ngo yemere ayo yagize gute yamuhaye aya yamuhaye atayungukiye noneho pastor yumvisha umukobwa akaya asabye nuza inyungu pastor afata inyungu abona naga ari buyibone vuba arangije reba n'igifunga ari bumare imyaka ari bumare muri gereza ni hazabu ahuruza inshuti za mukobwa wa mukobwa no pastor abonye mu mukobwa abonye pastor yaciye bugufi cyane wa mukobwa ko nawe yari umukristo mukuru aya nta umukristo uri ndavuga yari umukristo mu yafite agatima ka ya ahubwo yatinya abantu bakorana aha amuhe imbabazi amaze kumuhe imbabazi pastor amubwira ati mbabarira ufata amafaranga yawe icyo rene na kuvuga impamvu byo ni ibintu byabaye vuba hanga ntagarike umuntu muziranye eh noneho icyo rene na kuvuga kuri ibyo rero ni iki ba pastor dufite abanyamashyari batatwifuriza ibyiza muri iyi mihanda hano hanze ariko pastor Yesu Kristo umuntu yakizaga iyo yamuhaga ituro yararyemeraga Yesu yari Yesu ariko icyo wibuka icyo abwiye wa mubembe hamwe ugenda wiyereka umutambyi utanga ituro yego he none se kukigenza kugusenza iwawe sindi n'umukristo wawe gusa nuko nzi kufite impano yo gusenga naza ukansengera kuki utagiye kirukanya kwituro kuki utagiye kwanuza kwande kwa pasteli wawe uri umukozi ari pasteli umukozi w'Imana uri umukozi w'Imana icyo utari cyo nturi umutambyi wanjye ari kuri umukozi w'Imana none hanyuma se umwandi mfuze ikibazo uzi ikibazo wa pasteli bafite se impano y'Imana murayigurisha umva ikibazo kimwe ariko biravuga ngo abakora umurimo w'ubumwe bwiza bazatungwa n'iki none se kuki muyigurisha ntago ari kuyigurisha none se atungwe n'iki intuzo umva ko Paul yaravuze ngo ni mubabibemo ibyo mwuka bababibemo mubasaruremo none se y'umubiri impamvu rero bari kwatwara muri riba muri gusaruraho mutabibye ahubwo babaye akusoma byitabye gutera mbuze ko igizire nabyita ndeka mubwire umukristo ufite ijambo ry'Imana muri we Yesu umukristo ntabwo yabana ituro yatanze nukubera ko atari n'abakristo ahubwo uvuga ngo icyo bashumba bakwiriye gukora nibagira amaso y'umwuka barebe umukristo nyawe oya mwebwe nimwigisha umukristo numara kumwigisha uramwigisha utamubonye ntabwo umukristo uzashyiraho igiciro umukristo uzamusengera niyarangiza akorwa n'umwuka w'Imana umukristo amwigisha cyangwa gute dore hanze turimo kwigishwa n'imana zitandukanye mubwire abantu barimo kutwigisha turigishwa n'abapasiteri tukigishwa n'abanyamakuru tukigishwa n'abantu bari ku mihanda y'abatandukanye noneho muri gukubira naho mubonye abagezeho noneho twarangiza sibyo umukristo agasengerwa ariko yize afite inyigisho ziri muri mwo z'abantu batandukanye noneho yarangiza yamara kuza akazanwa n'ikibazo paste nosura mukristo aje nje kumukiza
cyangwa aje kwize anyizereme Imana uri yase no mu Kristo regarikirwe mwitiranye itiranye uje kuraguza no mu Kristo no se ugiye kumugira ahubwo wowe ase kubate batagiye kurega abapfumu mpamvu batatangiye kurega abapfumu nuko abapfumu ibyo abapfubiribwa n'iki ibyo abapfubiribwa n'iki ahubwo uvuga ngo ibyo abapfubiribwa abapasteli ahubwo namwe muri abapfumu buretse gatoya ahubwo abapasteli bakamenye ko bafite imyaka kuri imihanda nta myaka bafite irahari nibareke gushakisha icyo muri gukora ni kimwe paste ijo yo vanga mwaherewe ubuntu ni mutangira ubundi uraca amafaranga yiki ariko se ariko kugutunga uriya muntu yaciye amafaranga ariko urakeka ko uriya muntu ribu yapfuye gushyira umuntu yapfuye gutuma umuntu mu mvuto adafite imenyetso oyimenyetso byo biri hari kuko ni cyacu kiramufata yateruye amafaranga aragenda yatura mu gaseke atazwa yatuye uwari we ningano yayo uyu munsi akaba ari kuvuga ngo nashyize miliyoni zawe ahubwo reka kugubwire reka twa kujya no mu bindi byo hirya ari amafaranga yatanzwe miliyoni 10 afitanye isano n'amafoto ahubwo twi dukwire kwibaza ibyo gusengerwa twa tubishyire ku tubishyire ku ruhande uvuga amafoto ashobora kubera agacibwa kubera icyo umwe yaregeye amafaranga n'amafoto oya yaregeye amafaranga yariganijwe undi nawe yumvise uragiye kurega aravuga ati ndashyira hanze amafoto yawe y'ubwambura busa oya none abarokora ikwirakwizwa ry'amafoto yaregeye icyarimwe barashinjwa icyaha cy'ubwambuzi bushukana umufatanya bw'icyaha cy'ubucyaha cy'ubwambuzi bushukana bakongera bakanashinjwa icyaha cyo gukangisha undi gushyira hanze amafoto ye none bayakangisha nde uwabareze none bayakangisha uwabareze baravuga bati nuturega turakwandagaza do dore natwe dufite amafoto wabambaye dufite amafoto wabambaye busa wambara busa ejuri y'iki yayambariraga yabwambariraga yabwambariraga nde ari hehe ari kumwe nande katarega icyatumye yambara busa ribura cyakora iperereza ni kuri perereza rero ku mafaranga kuko kubwambara busa ariko ni perereza uburyo amafoto yagize gute yaje nyine nicyo umuvugizi wa Ribu yavuze ngo haracyakorwa iperereza ariko uburyo ayo mafoto yagize gute yagiye hanze yafashwe nge rero icyo numva ikibazo cy'amafaranga yego twe kufokasinga ku mafaranga gusa ngo twirengagize amafoto ari amafoto y'ubwambara busa afitanye isano rya hafi kandi aba bantu wumve yuko bishop n'umugore we bari mu gakino n'uwo muntu paste hari abantu ariko bona apagane nuko bije mu pasteur ubwo mwaba byabyabaye ikibindi bindi ariko muri iyi minsi hari abantu babona ingo amakupe akina imikino y'ubupfu iteye gutyo nk'urugero nk'umugore akabona wenda umugabo akunda kumureba neza baruko myita ari kumuheheta ari kumurebana ijisho rya kamudi butubedi ijisho ry'uhehese noneho umugabo akamubwira ati rero uraha umugabo naribonye kwa gukunda gerageza uzamugeze mu gitanda niwamugezayo umufotore yambaye ubusa ayo mafoto yabe twihahire ubarinde ubivuga ari umugabo n'umugore bari kujya inama umugabo akabwira umugore ati uraha umugabo uzamugeze mu gitanda nimujyayo ayo mafoto muzafata amafoto cyangwa icyo cyuma muzajya muzanagitezemo kamera kuko uriya mugabo afite amafaranga nzamushyira aya mafoto ninamara kuyamushyira azampa amafaranga ujya nibuka na kesi y'imuhanga umugore wo muri ADPR wari umukristo waririmbaga muri korari akajya kuryamana n'umwana n'umushoferi wabo niba ari umushoferi niba ari uwo muhungu noneho wa muhungu agafata amafoto yeza akamuca miliyoni 6 hari n'undi uzi usibye ko wenda Imana yamuhamagaye yigeze kuhatanga ivatire neza ko ntacyo arayitanga ati nimutware
ariko ari akagambane k'umugabo n'umugore bakiri. Rero ushobora gusanga ari amafoto y'ubwambure buse harimo akagambane ka bishop na madamu we kugira ngo afatwe. None se agafatwa kandi baze bakabara barya amafaranga nyine ushobora gusanga umugore ubwari ari amafaranga ari kwitwa ngo n'ugusengerwa ahubwo yarabonetse kubera iterabwoba barabwiye uwo mugore ati ayo mafoto niba we uwo muntu niba rwo rwo ashobora kuba ari umuntu wiyubashye nawe ari umuntu utinya ko ayo mafoto nawe byumva ko umuntu ashobora kwikura miliyoni 10 umuntu wakwikura miliyoni 10 ntabwo ari umuntu ntabwo ari umuntu uciriritse ashobora kuba ari nk'uwo muntu nk'izo miliyoni 10 yarazitanze ese amakuru ari hanza izo miliyoni yazitanze kugira ngo asengerwe ku kibazo cy'iki ntarege yaba ari umubatizo yabihaye ariko ashobora kuba yaratanze kugira ngo amafoto asibanganywe hanyuma bigasoza bite bigasoza byari bigiye kujya ahagaragara bite kandi ba nusa amafaranga yari yaratanze ikindi cyo paste niba ari Sekaganda wakinye niba ari Kanyombya bavuga ngo ibanga kugira ngo ndimire Nyagahene na se na Kanyombya noneho akajya agera akavuga ngo rigiye kunshikura nyongera ndi ni Kanyombya ariko byagasegaga Nyagahene ati ibanga rirenda kunshika rero kugira ngo ibanga ritancika uranyongera ndi akaba ashobora kuba yaratanze miliyoni 10 ibanga bishop na madamu aho kurimira rikaba ryendaga kubyacika bakomezaga bamutoteza akavuga n'uri ntacyo nera abantu bagiye kuzankenesha reka mbishyire ku karubanda noneho kuri ngo ari bishop miliyoni 10 ndavuga ko bagomba kusengera nka cyangwa aba ntarakize kandi bakafite n'amafoto yange namba ubusa bari gukwirakwiza kose ngo nago yabagi ntagari iwe nago yaba ari ahagaze mu kinyo mubwo cyo kubeshya cyo bagiye kuya kandi atari ko urumva nago yabareze ariko ari mu kinyoma ngego nyine yashaka uko yabatiza kugira ngo arebe uburyo yagira gute wese ku kicu cyo kintu we cyakurikiranwa kuko abiye ikingenzi nuko amafaranga arayatanze ariko tubaze twibaze atanga mu buryo budasobanutse icya kabiri yatanze mu buryo mbere yo kuyatanga tujye tunamaze mbere yo kuyatanga kuko atabanza kugira yatanze yirengera paste gusa ntabwo turi bushyigikire abapasteri bariganya abantu muri ubwo buryo si byiza nibabona isomo rikwiriye urumva barimo gutukisha bagenzi babo barimo gusiga icyasha uyu murimo ariko umuyobozi wa RIB aravuze ngo nubwo bisiga icyasha uyu murimo ntibikwiye kwitirirwa abakora uwo murimo bose ariko uzunguzabibuza abanyarwanda n'abanyarwandakazi cyangwa n'abantu babyumva kuko icyaha ari gatozi ntuzabibabuza kubivuga nyine icyaha ni gatozi kuko umuntu abikurikiranwa abihanirwa mwawe ku giti cye ariko hirya nuvuga ataba pasiteri wangaba pasiteri nase si biriya hano n'umuntu nka Harerimana Jean Bosco umukozi w'Imana waruzwi wabwirizaga kuri televiziyo isi yose muzi w'umustari kora ikintu nk'iki ngiki gikomeye kuriya mwese pastor ko ujye uvuga none ubwo harimo akagambane harimo akagambane kariya se ko wigize umuvugizi njye ikibazo mfite w'amatorero yasu ko igihe umuvugizi w'amatorero ariko ikibazo mfite ni kimwe ubu none anga deja byo rero tuzi tunayikurikirane neza njye ndashaka kumenya amafoto n'amafaranga no kurwara ahantu bihuriye amafoto kurwara gusengerwa warwaye n'amafaranga bihurira he amafoto y'ubwambara busa so warwaye ariko pastor umurwayi hari igihe aza kwivuza ashobora gusanga indwara ye ahantu iri ari mu bwambara busa nyine ubwo ngubwo nabyo nitubimenye gutyo yuko we yarafite indwara y'ubwambara busa wende yarafite n'ikibyimba hafi aho ngaho cyangwa akagifotora icyo kibyimba kigafotorwa kugira ngo bakirebe bagisenge hanyuma uri akagikoresha amutera ubwoba kugira ngo amuhe amafaranga nta nubwo ari ugukatirwa gusa ahubwo akwiriye gufungwa ifunguzo zikagira ahandi hantu zijya kuko ntabwo ari umukozi w'Imana umukozi w'Imana n'umunyamabanga
Yego. Umukozi w'Imana agomba kugira ibanga. Umukozi w'Imana agomba kubika ibanga. Umukozi w'Imana agomba kuba ari umwizerwa. Muri counseling zose. Ziba. Ibyo rena byabitandukanye byaba ari amahano akomeye. Ariko nanone umushumba ari puberi abakristo ibintu byose turabika tugahisha turatwikira ariko nanone wa mudamu kwaje nabyo ufishe ari umudamu pastor kwa kwaze kuvuga ari umudamu ni umudamu bakurega yashitseho mba nyaye nayakuruye wayakuruye wa mudamu yiba nawe ari amafaranga warayatanze ari umutima wo guhasa nagahato karimo ukayatanga nyuma yaho kubwa impamvu zawe bwite cyakubwa bakugiye mu matwi ugashaka kwandagaza umukozi ugashaka kwandagaza umukozi w'Imana ware yatanze nagahato urwo rubanze kuko jewe umuntu ama amafaranga nagahato karimo nanubuteka mutwe burimo nanuburiganya shyizemo ntayakira wayahekenya none cyangwa yanze umuntu yambwiye atakiri turo mushumba mvuga ngo rekare kutashyira muri libu oya ikibi nuko mwaka amafaranga nuko mutegeka yagomba kumwa cyangwa mutegeka ituro ryagahara oya kumubwira uti kora ikinge kinange nkora iki oya burisha oya ariko yibagiyewe ngo zikintu ukacemera ukagikora na mutima ukazuka ukavuga ati akiri turo ryishimwe ukarizana nyuma abantu bakakujya mu matwi ukajya kugira nawe waba ufite ikibazo ariko urwara waba urwaye ariko pastor uzi icyo ntashobora kwemeranywaho nawe ni kimwe ndagira ibintu byose nako twabye umuntu kugira ngo atange ikimenyetso kugira ngo umuntu ajye gukurega ruko afite ibimenyetso mwa mushobora kuba mwarumvikanye cyangwa mutarumvikanye uri kubyumva iyo mwumvikanye dufata urugero niba nakugurije amafaranga icyemeza ko igiye kunde guvuga ko ngiye ngiye gukorega mvuga ko nakugurije amafaranga ukanyambura nerekana amasezerano twagiranye barashobora gusangana bari abantu barega bishop nabo bafite amasezerano ya amasezerano hawe uziko oya amasezerano sose cyari cyo amasezerano yega no gufata amafaranga ukayoheza kuri momo yawe kuri momo nabyo ni isezerano umva uko kunyarwanda kuyobokamana.rwa uko banitse ngo bishop Harerimana Joseph umushumba wa Zarafati Holy Church n'umufasha we bataye muri yombi umushumba w'itoro rya Zarafati Holy Church bishop Harerimana Jean Bosco n'umugore we mukansengi yumva Jane batawe muri yombi bakurikiranweho ibyaha birimo kwihesha ikintu cyundi n'icyo gukangisha gusebanya hifashishijwe amafoto y'urukoza soni na makuru atangaza itangaza makuru ryahamirijwe n'umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB Dr. Murangira Bitsieri wavuze ko uyu mugabo n'umugore we batawe muri yombi amakuru ahari avuga ko iperereza ryibanze ryagaragaje ko umwe mu bantu basengera muri Zarafati Holy Church ari we watanze ikirego arega umuyobozi waryo ko yamusabye miliyoni 10 amwizeza kumusengera indwara yaramuranye igihe kirekire ari kubyumva ibi ngibi nubundi ni nkabiri muvugizi yavuze nibyo umunyamakuru wa umunyamakuru wandikira iyobokamana TV yamusabye miliyoni 10 amwizeza kumusengera kandi gusenga n'ukwacu ariko gukiza n'ukw'Imana nasira kumata n'ubutubuzi nyina natangiye nkubwira ngo abajura bari kwivangura n'ibirondo yamusabye miliyoni 10 amwizeza kugira gute kumusengera bashumba twe turasenga ariko gukiza n'ukw'Imana niyo mpamvu mukomeze mugwe mu makosa n'akazi kawe mpamvu umuntu ajya kwa muganga yapfirayo akishyura n'imiti yanyoye nuko uba waguze imiti ntabwo waguze gukira none se muyo musengeye abantu mubaha imiti
Nusubu ngo oya guti isengesho ry'umunsi umwe ngiye ni miliyoni imwe nzagusengera iminsi 10 zishura miliyoni 10 ngiye wenda kwizerera ariko si mukiza yego turizera ariko ntidukiza turasenga tukizera ariko ntabwo dukiza rero aho ngaho acyo narenzaho byakirijwe banyirububasha uhikeje abanyirubasha eh niba bikurikirane yakuha bishop Harerimana Jean Bosco oya cyo bintu byo guca ibiguzi oya genda najye ku ishuri azagaruka yatunganye nayo ngo ubwo uyu munsi ntawa wamubwira atakira yakwiruka yibereye kuri the vibe ye yabanza agatekereza kabine ntiyakongera kujya nawe nagenda ajye kwiga nibagende biga ikibabaje n'abana babo ikibazo gihari gikomeye ni umugabo n'umugore bajyanye bajyanye abana bazasiga bitabwaho nande kandi amafaranga agomba kuyishyura ntabwo ari burera abana zira miliyoni 10 ego urasezera cyahari bazazitanga bazazitanga bazazisubiza baremera kuziriha bavuyeho n'amafoto bazayasibase buye cyane batange n'indishyi y'akababaro baremera kuziriha kubera ko nibemera nibemera icyaha bakariha bakagisabira imbabazi bakemera kuriha no gutanga indishyi y'akababaro bashobora kuvayo leta n'umubyeyi cyangwa wenda umwe akavaho akazasigara yita kubanda akajya gukora igihano leta n'umubyeyi buriya bemeye kuriha bayafite kandi ntihamye yuko uyu muntu wa kamiliyoni 10 disi nuko afite aho yazikura umuntu wa keturo rya miliyoni 10 afite aruta miliyoni 10 bagurisha imodoka iba batarenze afite bagurisha imodoka bagendamo bishyure batange indishyi y'akababaro banasaba imbabazi bwo gusebanya no gusebya umuntu bagaruka oya mu bishop kuvuga ngo arashyira mu bishop arashyira amafoto y'umuntu w'umukristo hanze oya ubutakarije abakristo icyizere n'umu kristo wakugirira icyizere seriye ahubwo nyine ikibazo gihari wa mungami w'umuyobozi wa ribu haracyakorwa iperereza ayo mafoto yafashwe ate dutegereje undi munsi abakunzi ba Dia Wacu TV nitumenye uko ayo mafoto yafashwe tuzayibabwira turahari turi update cyane tuzabwira uko ayo mafoto yafashwe rwose kandi turakomeza kurakurikiranira iyi nkuru umunsi ku munsi nihagira igihinduka ku makuru tubahaye tuzabagezaho update. Murakoze cyane rero mwaya muri kumwe nange Dia Eugene kwijwi kuri kamera dufashwe na Nzeyimana Christian imbere ya kamera umutumirwa wacu Sabit Fred turagushimiye murakoze cyane kandi dushimiye n'abakunzi ba Dia Wacu TV wabashe kuracyo kiganiro kugeza kano kanya niba utakora subscribe kanda subscribe turabakunda cyane mwahe muronge.